Basi mbabare, gerageza unyumve hano. Urabizi, ni wowe mukobwa wenyine nkunda, nta n'undi nigeze cyangwa nzigera nkunda nk'uko ngukunda, Fani. Ayo magambo nyine nabonye nyine uburyo nkunda, sinabibonye muri salon. Fani, mbabare. Simbibonye uburyo Fani, urimo please, mbabare. Simbonye uburyo urimo ariko muri gutamikana, sinavuga mwaryamanyeho, sinavuga mwa Okay. Vanilla, chérie. Vanilla. Oui. Chérie, ngwino hano. Uri gukora ese? Wari uri gukora iki ku zuba hanze? Ndi kuryoha. Umva, gushaka izuba se? Izuba rimeze nabi hanze, ujye wicara mu nzu. Nashaka ngo uzanire umushyitsi fanta. Mwiye fanta. Soso n'ubugome nzu ugira, atangiye kubwira Vanilla kuriya. Ha, byanga byakunda hari ikintu kitari cyiza kibyihishe inyuma, kandi ndabizi neza ko wamenye ko hano atari iwanyu. Ha, kandi buriya niyo mpamvu utangiye kwigira neza imbere y'uriya mwana. Fani. Fani. Fani, mbabare. Mbabare, uzi tuvugane gato, umunota umwe wawe. Mbabare, please. Mbabare, tuve hano utaza no kutwumva, please. Fani. Fani. Nagira ikintu nyine kuganira. Mbabare basi wumve impamvu. Please. Please. Mbabare. Basi tuve hano hatagira n'umuntu utwumva. Mbese ukumva. Mbabare. Please, please. Iyo. Fani. Mbabare, sibyo? Na basi mbabarira umuntu, sibyo? Kandi ibintu byose ndi gukora, mbabarira unyizere byibuze inshuro, wizere gahunda mfite. Vanilla, trust me. Okay, nizere ko nyine ugiye gushakana na Soso we nyine, mbyizere Vanilla, ko mbabarira. mugiye gukora mariage, mbyizere. Ibintu uri kubona ntabwo ariko bimeze. Ibyo ndi kuvuga ntubyumve, mbabarira ubyime amatwi byibuze kubw'inshuro, ureke kumva ibyo ndi kuvugana na bariya, wumve icyo ngewe nkubwira wowe. Nirengagize nyine ko muri gutegura mariage. Vanilla. Nirengagize amabebe mushushuzanya imbere mu maso yanjye, mbyirengagize ibintu byose nabonye mu maso yanjye. Okay, Vanilla, mbabarira basi kuba Eh? ndi gukora ibintu ntarigeze mbikubwira cyangwa mbigusobanurira mbere, ariko ibintu byose ndi gukora Biriya nibyo twasezeranye. Basi mbabarira, gerageza unyumve hano. Urabizi, ni wowe mukobwa wenyine nkunda, nta n'undi nigeze cyangwa nzigera nkunda nk'uko ngukunda, Fani. Ayo magambo nyine nabonye nyine uburyo nkunda, sinabibonye muri salon. Fani, mbabare. Simbibonye uburyo Fani, urimo please, mbabare. Simbonye uburyo urimo ariko muri gutamikana, sinavuga mwaryamanyeho, sinavuga mwa umuyaga. Man, please, mbabarira, mbabarira. Fani. Nyine barabimbwiye by'i Mbabarira. Kigali. Mbabarira wumve None ikintu ni wowe kimwe ubinyeretse. Mbabarira wumve ikintu kimwe ndi kukubwira, sibyo? Ibi bintu wowe uri kubibona nk'ibintu bisanzwe, ariko ni ibintu biteye ubwoba ku rwego utakumva. Ibintu biteye ubwoba ku rwego ntakumva, ibintu biteye ubwoba. Twavuganye ngo iki ejo bundi nje muri ofisi? Toni, mbabarira, ibyo Twavuganye ngo iki? Njye nimba nanakubwiye ngo ufashe Soso amere neza, narakubwiye ngo mujye gutegura ubukwe, ntabizi. Narakubwiye ngo mushushuzanye Vani, kuriya. mbabarira. Narakubwiye ngo Mbabarira. nkorere ibintu bimeze kuriya mu maso. Narakubwiye ngo uze ukine n'umutima wanjye uwusenye kuriya. Vani, please. Mbabarira undeke. Mbabarira byibuze unyumve inshuro imwe gusa, kubera yuko ibintu byose ndi gukora, biriya bintu byose uri kubona, sibyo, ni ku bwawe. Ku bwanjye? Ugiye gushaka Soso ku bwanjye kuko nakubwiye ngo umufashe? Ugiye kumushaka? Vani. Nyine ugiye kumushaka kuko nakubwiye ngo umufashe? Mfite ibintu byinshi nakagombye kukubwira, ariko iki ntabwo ari cyo gihe, sibyo? Igihe kizaba Ikintu ryari? cyonyine ngusabye ni ukunyizera, ukizera urukundo ngukunda, ukizera imishinga yose y'ejo hazaza dufitanye. So imishinga ni uko nzaza ngatanga gift mu bukwe bwawe? Niyo mishinga nyine dufitanye? Niyo uzambwira ngo ngwino nyine ngende mu bukwe bwawe, ariho nza gutanga gift? Ndakwinginze, sibyo? Unyizere, wizere ibintu kuko babarira byibuze inshuro imwe yonyine yonyine, gerageza, sibyo? Njye ndi umwana wo mu cyaro, ndabizi, sibyo? Nta bintu byinshi uze mu mujyi, ariko igihe mpamaze majije kumenya byinshi utatekereza ko njye namenya. Ubwo rero urimo urakina umutima wanjye Vani, ibyo ngo kubera ko bintu byose- kavanira ko Vanilla, mu cyaro ngo ngiye Vani, kugafata ibyo ngo bintu byose nkakine ndabizi ko nkakine ubizi. nkakine. Ntabwo ndi kugukina, kandi urabizi kuva ku munsi wawe, urabizi intambara zose narwanya. At the end nyine ziragutsinze. Vanilla, Vanilla, please. Mbabarira. Wambabarira ukanyumva? Nawe mbabarira. Vanilla, urabizi yuko ari we mukobwa wenyine. Uba mu buzima, sibyo? Si wakunyangirije umutima ako nawe uzabona. Akuse Vanilla. Uri intore kabisa. Fanta dutese, ni karibu. Star. Amakuru? Naniwe kabisa. Umeze neza? Yeah. Twakirize iki? Hari iki se ahubwo? Hari ibintu byose, hari icyayi, hari amata, yewe hari n'agafanta gakonje. Reka mwama fanta naniwe. Twe fanta, okay. Vanilla, chérie, Vanilla. Oui. Chérie, ngwino hano. Uri gukora ese? Wari uri gukora iki ku zuba hanze? Ndi kuryoha. Umva gushaka izuba se? Izuba rimeze nabi hanze, ujye wicara mu nzu. Nashaka ngo uzanire umushyitsi fanta. Muri fanta? Ah, mufite Coca? Coca irimo muri firigo. Ariko Vanilla, icare, byihorere. Nuza ari hehe ubundi Pasi? Pasi ari mu gikoni. Pasi! Sha ntabwo yakumva pe, aba yiyambariye écouteurs. Kubera iki se aba ari mu rugo azi ko abantu bamukenera yambara écouteurs, azi ko ibintu byose ari we bireba? Okay, ariko niba bibabagora nta kibazo. Oya, no, oya, ni uko ntashakaga kuvuna Vanilla. Okay, noneho chérie, genda umubwire aze ari we uzana fanta. Hari ikibazo cyangwa wahaze izuba mwihamagaye? Oya, kanjye kumubwira. Okay, nta kibazo, genda umubwire. Ibintu ndi kubona se nibyo? Ibiki se? Soso na Vanilla, twi twi, chérie, chérie, chérie. Ha, ntabwo bisanzwe. Erega njyewe narahindutse. Njyewe sinyishaka ibintu binshwanisha na Vanilla. Vanilla urabona ni umwana witurikiye mu cyaro, aba afite n'ibibazo. So rero ndashaka namugize inshuti, ubu ngubu nsigaye muba hafi, dufatanyije yewe n'icyumba, ndamusohokana. Pasi, ngwino hano sha, ngwino hano. Genda muri firigo uzane urebemo fanta ikonje, kandi ubanze ukarabe. Urumva Vanilla buriya twabaye inshuti. Ndagerageza ibaze ko dusigaye tunafatanyije icyumba. So rero sinyishaka ibintu bimubabaza, sinyishaka kumutoteza nyine. Ndashaka ko amba hafi, nawe akumva ko afite agaciro nk'umuntu. Wowe Soso, kuva kera nta na rimwe nigeze numva uvuga Vanilla neza, and then aka kanya bihise bihinduka se? None se abo twari turi bo kera, izi saha niko tukimeze? Twarahindutse nyine, ibintu byarahindutse. Ese urumva nahora nshihura undi mwana kuva ku itariki ya mbere y'umwaka nkusa ku itariki ya nyuma y'umwaka? Reka, narahindutse. Wowe Soso, nkurikije uburyo nkuzi, hari ikintu kibyihishe inyuma. Nk'igiki se, Fanta? Igihe cyose wahoraga uvuga Vanilla, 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 nta n'imwe nigeze numva umuvuga neza. None ubu ngubu, Soso. Reka nkubwize ukuri, Fanta. Njyewe nagira ngo nkumenyeshe ko ubuzima butarimo Yesu na burambiwe. Nagira ngo nkumenyeshe ko njyewe nakijijwe, nahindutse. Ari nayo mpamvu nawe ubwawe nagutumije. Ndashaka kugusaba imbabazi, nazisabye n'Imana. Naragufashije yego mu buzima, ariko kugufasha ntabwo bimpa uburenganzira bwo kugucyurira. Ndashaka ngo dusubirane nk'uko twari tumeze kera, umbabarire, twongere tuvugane neza. Ningira ikibazo muhamagare unyumve. Wajya ugira umuco nkawe warerewe. Ni ngombwa ngo uze mu bantu uri kuvugiriza. Niba ikibazo ifite DNA yanje, ngire DNA test report. Uri umusazi, uri iki? Ese nkugize iki kandi? Wowe nkawe nuko usanze narakijijwe, ubu ubonye Soso uwo ari we. Mfite amagambo ntashobora kumenya ko ari umushyitsi. Nta muco wagira, yarorowe ntiyarezwe. Nk'ibi babitoraguragahe? Nawe wataye ni benshi, mbabarira. Fanta, sorry, ntago ari ibingibi nari ngambiriye, gusa nyine ibyo ndi kukubwira ni ibyo ngibyo. Ibyo bintu nabyo expectingaga, kuko ntabwo wakwiyishira byibura iminota 5. Okay. Muri runo rugo nyine haba umwuka mubi. Akira, utagira ngo ndakuroze. Njye nkwiye kunywa ibyo asigaje imirangaye. Niba nkubwira, abantu bo muri uru rugo baramenyera, wagira ntibarezwe, barorowe. Ngenda uramereza ibyo usigaje. Muryoherwe. Okay. Va imbere y'abantu, ugenda. Ni ibyo ngibyo nagushakiraga. Njyewe ndashaka ngo twongere tube Soso na Fanta wa kera, twongere duhuze, twumvikane. Ningira ikibazo mwitabaze, nugira ikibazo unyitabaze, ibyahise tubitere umugongo. Ariko buriya mbese ngiramo ikibazo, ntabwo niyumvisha uburyo ki Fanta umayeho bayiguhaye ukanga kuyinywa. Okay, zana dusangire wowe. Icyo nanze ni ukunywa ibisigazwa by'uriya muhungu. Zana wowe dusangire, nimba ari ikibazo ufite. Nizere, usigaye unkeka, usigaye unyirinda ku rwego usigaye utekereza ko nanakugirira nabi. Erega buriya waranyeretse, Soso. Ako Fanta, ko mbona wahindutse cyane, n'igiki cyaguhinduye? Si ikintu cyampinduye, ni ukubera ko nanze agasuzuguro, nta kindi. Nahindutse naretse kuba insuzugurwa, ntangira kumenya uwo ndiwe, nkiha agaciro, urumva? Ndabyumva ibyo ngibyo, ariko nanjye nakubwiye, ndabyemera, naragusuzuguye. Kandi kuba naragufashije ntabwo ngiye bimpa uburenganzira bwo kukubwira icyo nishakiye. Nanjye niyo mpamvu naciye bugufi. Ndashaka ngo umbabarire, ndashaka ko twumvikana, tukongera tugasubira kera uko twari tumeze. Exactly, ibyo iyo ubimenya mbere y'igihe. Ariko buriya no kumfasha waje usanga ndiho. Twahuye ndi umuntu mukuru. I know. Ntabwo wandeze ngo nture hasi ungeze hejuru. Hari ahantu wasanze ndi. Ndakumva kandi ndanabyemera. Rero nta mpamvu yo kuzaza Niyo rega kugira nakwambika pampa, ntabwo bimpa uburenganzira bwo kukubwira ibintu byose nishakiye. Nanjye niyo mpamvu naguhamagaye kugira ngo ngusabe imbabazi. isuzuguro. Okay. Dore nyinyweyeho. Byiza. None ko mbona udashaka kumbabarira? Nakubabariye, Soso. Burya ngo iyo umuntu asabye imbabazi arazihabwa, sibyo? Ubikuye ku mutima, nizere Ukuye ko ku mutima. dusubiranye. Ningira ikibazo nzaguhamagara ukantabara, nugira ikibazo uzampamagara. Nizere ko nta kindi kibazo kizongera kuvuka hagati yanjye nawe. Mbana n'ushaka ko tubana. Ariko sinzi impamvu uri kugenda wongeramo amagambo akomeye. Okay. Njyewe nyizeza ko nta mwanzi uzantera aturutse iwawe, nta mwanzi njyewe nta wagutera aturutse iwanjye. So ndashaka ubumwe hagati yanjye nawe, yewe burenze n'ubwo twigeze kugirana. Barangije kuvuga, amaguruke nitahire. Okay. Kuri kwihuta se ni amahoro? Ni amahoro, nese wagira ngo ndara? Okay. Nanjye kandi reka imodoka yanjye isa neza, nari nababwiye ngo bayoze ndebe ko bayirangije ugeze mu rugo. Noneho ugeze nawe uzajya umpa, ugiye kumpa lift, ndumva bidasanzwe kabisa. Soso n'ubugome nzugira atangiye kubwira Vanilla kuriya. Ha, byanga byakunda hari ikintu kitari cyiza kibyihishe inyuma, kandi ndabizi neza ko wamenye ko hano atari iwanyu. Ha, kandi buriya niyo mpamvu utangiye kwigira neza imbere y'uriya mwana. Ha. Aka kanya ngiye guhita ngenda mbwire James ibintu bitaraba nabi, nkamubwira amabi yawe yose, kuko ibi bintu ntabwo mbishira amakenga. Ngwino tugende, ndabona itunganye, reka nkugeze mu rugo nta kibazo. Okay, merci. Ariko hanze hari izuba riteye ubwoba, ntabwo wagenda kuri moto ngo uzahagere.